Weekend nziza mwese mudukurikiye kuri televiziyo Rwanda mbahaye ikaze ku makuru mu Kinyarwanda ndi Bonaventure Cyubahiro rero tugiye guhera i Bruxelles mu Bubiligi aho rukiko rwa Rwanda rwo rw'i Bruxelles mu Bubiligi rugiye kwinjira mu cyumweru cya nyuma kiburanisha ry'urubanza rwa Emmanuel Nkunduwimye ukurikiranyweho kugira uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 by'umwihariko ni ubwicanyi ngo yakoreye mu bice binyuranye bya hano mu mujyi wa Kigali. Maitre André Martin Karongo rero umwe mu bunganira abaregera indishyi muri uru rubanza avuga agerageza gusobanura uburyo uru rubanza rwagenze ndetse n'ikindi cyiciro kigiye gukurikiraho. Ubwanjye urubanza rwose rwagenze neza, ntabwo rwabayemo intugunda nyinshi nko mu zindi, kuko ababuranira uregwa ntabwo bahakanye Jenoside. Ariko nk'izindi manza twumvise nyine abantu ku ruhande rwe, abamuregura n'abamurega, twumvise abanyabuhamya bazi bazi amateka y'u Rwanda, bakurikirana u Rwanda, abo bita les témoins de contexte. Ushyize ibyo byose hamwe rero biragaragara yuko Bumbuku nawe arabyemerera yuko yabanaga n'abari muri komite y'interahamwe barimo perezida vice perezida w'interahamwe George Rutaganda, barimo Zuzu, barimo na Kajuga barabanaga, ariko Kajuga wari kwa Foto Musa ntago bari baturanye muri amugare. Uko ubibona rero iriya komite cyane cyane we na Rutaganda bagiye zengurukaga mu mujyi, hari ubwo babaga bagiye gutwara abantu bajyana muri Mirikorine, ariko ibyo byaragaragaye yuko bwari ubucuruzi. Batwaraga abantu bagiye babajyanye muri Mirikorine akaba gaca amafaranga menshi ari hagati y'ibihumbi ijana icyo gihe kugeza hari n'abarishye ibihumbi 500, hari abarishye 800, ariko aho ngaho bari abantu benshi. Ikindi rero ni uko bigaragara ko rwose bari bafite ububasha buremereye ku buryo no ku mabariyeri bari babazi, barabakinguriraga. Hari aho hari uwasobanuye ukuntu bagendaga mbese bashishikariza interahamwe aho ziri kuri izo bariyeri. Ikindi ni uko bigaragara yuko bari bafite intwaro nka sitoke urebye muri amugari, hari ababisobanuye yuko bagiye gutwarayo izo ntwaro. Interahamwe zagiye gutwara izo ntwaro. Iyo urebye uko bitwaye bava i Kigali bajyana imiryango yabo i Masango, bava i Masango bajya i Cyangugu, nyuma bakazajya za Bukavu. Iyo urebye uko bitwaye ubona yuko koko bari bafite ububasha, bari bazwi nk'interahamwe. Hagarukamo icy'uko muri amugare bavuga ko hari imiryango yaharokokeye, nibyo irahari mikeya, ariko bigaragara yuko amugara ariho ibikorwa byasaga naho bikoranirizwa. Ni ukuvuga urasanga ko kuko hari harimo interahamwe, hari harimo ibikoresho birimo nyine amasasu, hari harimo n'amacumbi yabo bari bahashinzwe nyina abo ni Bumbuku, Rutaganda na Bazuzu. Mbese usanga koko yarasaga na Etat Major, nubwo ababuranira Bumbuku bavuga ngo ntabwo ariyo yari Etat Major, ariko koko niho ibikorwa byahurizwaga, bakajya bajya no kwa aho Robert Kajuga yaracumbitse, ntabwo hari kure. Muri make aba bantu bayogoje uyu mujyi, ariko cyane cyane aho tubonera aho bibasiye cyane cyane ni igice cya Nyamirambo, Nyakabanda, Muhima, mu mujyi nyine kugera kuri za Mirikorine. Ariko birumvikana yuko nk'abantu bari mu mutwe w'interahamwe muri rusange bayoboye ibikorwa by'ubwicanyi. Ni ibintu rero bigaragara yuko koko babishe, bakica abantu, bakashishikariza abantu kwica, ni ibintu bigaragara uhereye no ku byarezwe George Rutaganda, kandi we byaramuhamye. Ariko rero
urukiko rufite uburenganzira bwo kwiga ibyo byose uko twa buri wese yakoze uko ashoboye ngo atange umusanzu urukiko rero ngo ruzakorana ku wa mbere rwiherere ruzace urubanza tuzamenya turikira mu cyumweru gitaha komeza amakuru yacu tujye mu buhinzi ahi Rusizi abanyamuryango ba makoperative y'abahinzi b'umuceri mu kibaya cya Bugarama bavuga ko kuba inteko rusange z'amakoperative yabo yitabirwa n'abantu bamwe birimo bigenda bigira ingaruka kuri izi koperative kuko ngo abo batumye bagenda bakamera nk'abavugizi b'abayobozi b'ayo makoperative kugira ngo babe abavugizi b'abaturage batumye mugenzi wacu Pascal Nshimiyimana arakomeza n'inkuru Ibibazo by'ubwanikiro bw'umuceri budahagije abagenda bangirizwa n'ibiza ariko ntibagoboko n'amakoperative yabo kandi batanga imisanzu ni imwe mu bigaragazwa n'abahinga umuceri muri iki kibaya cya Bugarama. Niba nagendesha umuceri avuga 5,500 2,700 cyo ntibimari iki? Batwe ngo iyo ni gahunda ngo ya leta. Gahunda ya leta se n'izo niyo zakora ibintu bose none none ya solance badusizemo kuba nta kitumariye. Bo imboga z'umuceri zoho zose bisa nkaho zasenyutse. Hamburger z'umuceri tujyamo hano muri zone ya gatatu mbega uretsanga ha kwa kukicaro bakimeze neza ariko hose harashize ibi bibazo kimwe n'ibindi abahinzi bavuga ko babikiriza abayobozi b'amatsinda yabo ariko ntibihabwa umwanya mu nteko rusange z'amakoperative kubera izi impamvu bagarukaho ashobora kugira ubwoba ati iki kibazo ni nkibaza ejo ntago bazantora niba nantora abayobozi bazankuraho umuhinzi yajya kuri koperative atajya kuri perezida w'itsinda wajya kuri perezida w'itsinda ati ngiye icyo kibazo nago nakibasha inama bazijyamo tukanabatuma yewe ariko ko gusohokamo nimbaba bashyikiye iyo bajya bakurikije rya fasha ntibavuge nimbaba babivuga nta wamenya nta gisubizo tubona kimwe tubona itegeko rishya rigenga amakoperative mu nyingi ireba inteko rusange zayo riteganya ko bashobora kubaho izirenze ebyiri zari zisanzweho mu mwaka mu makoperative arengeje abanyamuryango ijana kandi bihitiramwe bahagarira muri iyi nteko kandi bakaba basimbuzwa mu gihe runaka aba bahinzi bakiranye nayo mbingingo nabo bakavuga ati uyu ntago yitwaye neza muri isezo reka tumuhindure dushyire hundi wa wundi azabasha kuyobora abaturage cyangwa se abayobo abahinzi ayoboye muri ryatsinda kugira ngo nabo yitwararike nabo kuko ejo yavaho hakajya hundi ariko hari benshi nzi natwe kuva igishanga cyajyaho bakigabura batarahinduka cyanjye nuko bajya bahinduka bigafasha kugira ngo ugiye hakore neza Dr. Kibirwa ni seti uyobora akarere ka Rusizi avuga ko ubuyobozi bugiye kubanza gusobanurira itegeko hanyuma ishyirwa mu bikorwa ryaryo naryo rikazakurikiranwa ku buryo abahinzi bungukira mu makoperative aho kubabera umutwaro ubundi iyo itegeko rimaze gusohoka nta kindi kiba gisigaye ni ukurishyira mu bikorwa kurishyira mu bikorwa rero nuko abaturage bafashwa n'ubuyobozi kugira ngo babanze barisobanukirwe icyo rero nicyo tuza kwihutira kugira ngo babanze bahugurwe muri iryo tegeko asigaye noneho turishyire mu bikorwa bijyanye n'uko itegeko ribivuga ikibaya cya Bugarama gihingwaho umuceri kuri hegitari 1,394 ku bahinzi 2,873 babarizwa mu makoperative ane ari mu mirenge ya Bugarama Muganza Gikundi na Vura na Nyakabuye iyo ikirere cyagenze neza aha muri iki kibaya cya Bugarama hakaba hashobora gusarurwa toni 2,700 z'umuceri ku mweru Pascal Nshimiyimana mu karere ka Rusizi tugiye i Musanze aho abatuye mu murenge wa Remera mu karere ka Musanze bavuga ko ishuri ry'imyuga bubakiye rya TVET ryabafashe kwivana mu bwigunge ryabafashije gutereka ibindi tubaze mugenzi wacu Robert Byiringiro Iri shuri ry'imyuga rya TVET Remera ryatangiye kubakwa mu ntangiriro za 2024 ubu rifite ibyumba byamaze kuzura ndetse byatangiye gutangirwamo amasomo ku rubyiruko rurenga 40 kwikubitiro nabiga amasomo ajyanye no guteka dusanze barimo gukata imigati na keke urubyiruko ruvuga ko iyi TVET ya Remera yaje ari igisubizo muri uyu murenge twagiraga imbogamizi zo kwiga imyuga kugira ngo twige imyuga twajyaga ku kigo bita ubwo cyabagana ikigo kirigwaza bikadutwara urugendo rurerure tugakererwa amasomo ntituyafate neza ariko kuva leta yaratwegereje ikigo cy'amashuri impande y'umurenge wacu biratunejeje cyane turashima cyane iri shuri ryadufashije byinshi hari benshi bazi ko nyine wenda mu byaro nta mashuri nk'aya ngaya yakagombye kuzamo bavuga batese ubundi bwo basoje kwiga bazakorera hehe ariko ni byiza cyane byaradufashije
nidusoza kwiga tuzashaka akazi ahantu hatandukanye mu gihugu. TVT ya Remera izaba ifite ubushobozi bwo kwigiramo abanyeshuri barenga 80. Imirimo yo kubaka izindi nyubako zizatangirwamo amasomo atandukanye irarimbanyije. Hari n'abaturage barenga 30 babonyemo akazi. Aka kazi kadufasha muri byinshi mu bijyanye n'iterambere. Kuko turahembwa tugahemberwa igihe bigatuma tubasha kubona minerivari z'abana, mitiweri tukabonera ku gihe. Aba gusuka imitsatsi babahaye ibikoresho, ubu ishuri bari kurizamura, bari kuryubaka. Mbese urebye ubu ngubu muri Remera nta kibazo dufite, ubu ni ubuzungu. Aka kazi ukuntu kari kuduteza imbere, tubasha kugurira mitiweri, kandi abana bacu bakazabona n'aho bigira. Mu mirenge 15 igize akarere ka Musanze, 7 imaze kubakwamo amashuri y'imyuga ya TVT. Umuyobozi wa karere ka Musanze Singimana Claudie arasaba ababyeyi gukangurira abana kuyagana. Reka tubanze twongere dushime ni programu y'igihugu yuko byibura buri murenge ugomba kuba ufite ishuri nka ririya ry'imyuga rya TVT. Remera rero cyangwa se abanyaremera twabasaba ko bakangurira abana babo kurigana, bikazatuma ndetse ubumenyi bazahakura bizabafasha kwihangira imirimo mu buryo butandukanye. Ishuri ry'imyuga rya TVT Remera rizuzura ritwaye amafaranga y'u Rwanda arenga miliyoni 300 z'amafaranga y'u Rwanda. Robert Byiringiro mu murenge wa Remera mu karere ka Musanze. Tukivuga ku bigendanye n'uburezi, abanyeshuri n'abarezi bo ku rwunge rw'amashuri rwa Nyarutovu, ni ikigo giherereye mu murenge wa Kigoma mu karere ka Nyanza, ngo bafite icyizere ko nibatangira kujya bafatira amafunguro mu cyumba cyabugenewe cyo bita refectoire bizabafasha gukoresha neza igihe cyabo. Mbere byabaga bimeze bite se kuki amasomo yabo yakererwaga mbere y'uko iki cyumba cyubakwa? Mugenzi wacu Consolat Kamagaju arakomeza. Mu masaha ya saa sita abanyeshuri ba Groupe Scolaire Nyarutovu bari gufata amafunguro mu byumba bitandukanye bigiramo. Aba banyeshuri bagaragaza ko ibi bigira ingaruka ku masomo yabo, gusa ngo biteze ko icyumba cyo kuriramo bari kububakira kizasubiza ibibazo bitandukanye bafite ubu. Tuba dufite imbogamizi yo kurira mu mashuri, abarimu bakaza bagasanga amasuku atarakorwa, rero ni ikibazo gihari. Buri munsi bari kutwubakira icyumba cyo kuzajya kwiriramo, urumva bizaba ari byiza, twese tuzaba turya twisanzuye. Abarezi bagaragaza ko ibi bibazo byo gutegereza ko abanyeshuri bakora amasuku mu byumba by'amashuri baririyemo ngo bigira ingaruka ku mitangire y'amasomo. Tuba dufite karikiramu, dufite amasikimu mfata tuba twateguye, kandi ibyo twateguye ntabwo iyo minota yo gukererwa tuba twarayishyizeho. Ubwo rero bigenze gutyo usanga habaho gutuma rimwe na rimwe tudasoza amatsinda twayiteguye, cyangwa se amasomo yateganijwe ariko umuntu ariye yaranje akesha igihe gishobora kugira ngo y'amasaha yatakaje ayagarure mu gihe runaka kugira ngo ba bana bazasoze porogaramu irangiye neza. Iki cyumba hano duhagaze ni kimwe mu bizaza ari igisubizo cy'ibi bibazo ku bana bigaragaza cyo kwiga mu mashuri, akaba ari aho rero babubakiye kugira ngo bazajye barira. Ni icyumba gishobora kwakirira rimwe abana magana atandatu, gusa hashize amezi asaga cyuzuye ariko ntikiratangira gukoreshwa. Kuri iki kibazo twegera umuyobozi w'iki kigo. Icyumba bashyize amezi abiri cyuzuye, harasigayemo gushyiramo ameza abiri abana bazajya bariraho, kandi nabyo tuzabikora. Kuri ino ngingo y'imari myiza icyumba cyo kuriramo cyubatswe aha kuri Groupe Scolaire Nyarutovu cyuzuye gitwaye miliyoni 45, kikaba gifite ubushobozi bwo kwakira abantu 600. Bivuze ko nigitangira gukora abanyeshuri ba Groupe Scolaire Nyarutovu bazajya bajya kurya mu byiciro bibiri, cyane ko iki kigo gifite abanyeshuri 1634. Consolate Kamagaju mu karere ka Nyanza.
aho ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi bwiyemeje kwigiranaho mu mirenge udushya turi mu mirenge bakadukoresha bose hamwe kugira ngo babashe gukemura ibibazo by'abaturage usanga nimwe na rimwe bidakemuka kubera ko baba batakoze uburyo bagomba kwigiranaho kugira ngo bakemure ibyo bibazo. Mugenzi wacu Janine Ndayizeye ari kumwe na Desire turi kumwe nayo barakomeza. Cyimana Isa utuye mu murenge wa Kamembe agaragaza ko mu kagari kabo ba midugudu bose bafatanya mu gukemura ikibazo runaka kandi ngo byatanze umusaruro ku buryo bafasha n'abandi. Hakagenda nk'abakuru b'imidugudu bandi bamwunganira batatu cyangwa bane, noneho icyo gihe umwanzuro uvuye mu kibazo twagiye kumufasha na wa muturage abona ko koko ibitekerezo byatanzwe n'abayobozi bagiye batandukanye yabari n'umuturage utavaga kwizima akavuga ati ubu ndemeye rwose mu by'ukuri uburyo mubikemuye, abandi babyigiyeho byanadufasha kuko urabona ibibazo nk'iyo abayobozi bakuru basuye abaturage bigaragara ko abaturage bafite ibibazo koko, ariko rimwe na rimwe ugasanga hari n'ikibazo bagiye kubaza umuyobozi mukuru cyakagombye kuba cyarakemuriwe ku mudugudu. Uretse udushya twatsinze ku rwego rw'akarere, umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibirigani Set aragaragaza utundi dushya turi hirya no hino mu mirenge twafasha abandi. Hari gahunda iri mu murenge wa Bugarama tubegere, ni gahunda igamije kwegera abaturage n'ubundi izifatira kuri umuyobozi inshingano mu wawe noneho bikarushaho gutanga umusaruro. Tuzitire tutabonerwa nayo ni gahunda iri mu murenge wa Nkungu, twumva ko n'ahandi izo ni good practice kandi mu by'ukuri ubona ko zikoze n'ahandi byagenda bitanga umusaruro. Nyuma kubona ko hari ibibazo by'abaturage bidakemuka kandi hari aho babishoboye, umuyobozi w'inama njyanama y'akarere ka Rusizi Dr. Uwizeye Odette avuga ko iyi gahunda yo kwigiranaho mu karere imbere bagiye kuyishyiramo imbaraga kugira ngo bafatanyirize hamwe gukemura ibibazo by'abaturage. Iyo niyo gahunda dufite kuko ibikorwa birahari kandi birifugira mu mirenge itandukanye. Turifuza rero ko twese tuzamukira hamwe nta usigaye kugira ngo kwesa imihigo kwacu ku rwego rw'akarere bibe ibya twese, atari ukuvuga ko umurenge umwe wabaye uwa mbere muri ibi n'ibi undi ukabukira inyuma. Twemeje ko tuzafata timu imwe ikazunguruka mu mirenge yose ikusanya udushya turi muri buri murenge, hanyuma ku rwego rw'akarere nk'abayobozi tukicara tugakora ubusesenguzi bw'utwo dushya twose, tukareba udushya twakora mu murenge runaka kuko udushya twose ntabwo wavuga ngo udushya nkuye mu murenge wa Kamembe byanze bikunze tuzakora mu murenge wa Gitambi. Niyo mpamvu rero tuzakora ubusesenguzi kugira ngo turebe udushya twakora mu yindi mirenge kandi bikagenda neza. N'umwiherero w'iminsi ibiri uzasozwa kuri wa gatandatu ugamije kureba ibibazo akarere gafite n'uburyo bwo kubikemura bafasha umuturage kubona ibyo akeneye. Janine Ndayizeye mu karere ka Rusizi. Rwandaho abakuriye imiryango ishingiye ku madini mu ntara y'Amajyaruguru bahamagarira abantu by'umwihariko urubyiruko gusura no gutega amatwi abantu bafite ubumuga hirya no hino mu gihugu kuko ngo bakeneye kwitabwaho cyane. Hari mu gikorwa rero cyo gushyikiriza impano zitandukanye abana 50 bafite ubumuga, impano zakusanyijwe nabo baturuka muri ayo madini n'amatorero agera ku 18 mu ntara y'Amajyaruguru. Teogene Twibanire arakomeza. Aba bana bifashijwemo n'abayobozi b'amadini cyangwa amatorero basengeramo bakusanyije miliyoni 3 z'amafaranga y'u Rwanda, bazifungamo impano zirimo ibikoresho by'ishuri, iby'isuku, ibyo kurya ndetse n'amafaranga yo gukoresha mu bundi buzima, maze babishyikiriza abana bafite ubumuga baba muri Centre Izere iri mu Murenge wa Nyamiyaga mu Karere ka Gicumbi. Ijwi ry'abandi bahagarariye imiryango ishingiye ku madini n'amatorero, umuryango Caritas wa Kiliziya Gatolika wanagize uruhare muri kino gikorwa, wasabye abantu gukopera ababana nabo bakagira umutima wo kumenya ngo abafite ubumuga baraye bate, baramutse bate, cyane cyane abafite ubumuga bakiri bato bakeneye guhabwa uburezi budaheza. Padiri Augustin Nzabonimana akuye Caritas ya Byumba. Icya mbere ni ukumenya ko hari ibibazo dufite ariko ari twe ba mbere tugomba gushaka ibisubizo byabyo. Ni nacyo dushinzwe
amadini n'amatorero imiryango ifatanya na leta dufatanya mu gukemura ibibazo by'abaturage n'abaturage rero ubwabo aho bari hari ababyeyi bafite abana bafite ubumuga bahisha hirya no hino ababyeyi bamenye ko duhari kugira ngo dufatanye abo bana begera abandi bige bitabweho bavurwe izo gahunda zirahari ikindi dusaba sosiyete muri rusange harimo leta n'abaterankunga bayo nuko abana bafite ubumuga bakeneye ubufasha budasanzwe kuvurwa kwitabwaho bakeneye ibigo bidasanzwe cyane cyane mu burezi budaheza uretse gutanga izi impano ijwi ry'aba bana bongeye kurizamurira mu rwunge rw'amashuri rwitiriwe nyina w'imana ruri mu murenge wa Nyamiyaga mu kiswe Ring the Bell vuza impanda bafashe umunota wose buri wese azamura akaruru ke uko abyumva ufite icyakomanga aragikomanga ni mu gisa n'impuruza batabariza abana bafite ubumuga bashobora kuba bakiri mu buzima buhishwe hirya iyo mu ngo aho kubazana aho abandi bari Theogene twibanire mu majyaruguru y'u Rwanda tumeze amakuru yacu tujye muri gahunda yo kwibukaho ku rwibutso rwa Kigali ku Gisozi ku munsi w'ejo hagaragajwe herekanwe ikinamico yiswe umunota wo kwibuka ni ikinamico igaragaza uburyo abana bavutse nyuma ya Jenoside bagiye bamenya amakuru arebana na Jenoside n'uburyo babana nayo Sidio murakoze cyane ubu turi ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali ku Gisozi ahari kwerekanwa icyo twavuga ngo ni ikinamico igaragaza uburyo urubyiruko rumenya amateka y'ibyabaye mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse n'uburyo babana nayo rero ni ikinamico yiswe umunota wo kwibuka ikubiyemo byinshi byagiye bigaragazwa n'urubyiruko dore ko ari ikinamico yanditswe na Hirwa Oben ugaragaza uburyo urubyiruko rubana n'amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi uburyo bayamenye rero aka kanya ndi kumwe n'umwe mu bitabiri nagira ngo mwegere hano mutuganize kuri televiziyo Rwanda mu gihe gitoya mutubwire ibikubiye muri ikinamico twavuga ngo ni umunota wo kwibuka murakoze cyane ngewe nitwa Santa Mugira neza nkaba ndi umuyobozi w'ikigo riba ndangamurage na ndabona amateka n'umuco ari naho aba bana bitoreje yego turajya ngo mudusobanurire ibikubiye muri ikinamico umunota wo kwibuka iyo bavuze umunota wo kwibuka ni nkaho bakatubwiye ngo uko umwa udushyizemo harya mwamenya icyo twawukozemo kugira ngo mwabonye ko batangira buri wese avuga uko yabibayemo ariko kuko abana ari bakuru bamaze n'igihe bagerageza gusobanukirwa n'inzira banyuze kugira ngo bamenye ibyabaye mu gihugu bagerageza no kwerekana yuko muri uwo munota wo kwibuka ntabwo ariho byabyize ahubwo bagiye babyiga mu baturutse iwabo bavuga iwabo bikagorana kuvuka gusobanukirwa bajya mu ishuri ntibiga uko bikwiriye ariko bakaza kuvuga ukuntu bikomeye kubasha kumva nk'indirimbo zo mu gihe cy'icyunamo zagiye zandikwa n'abahanga harimo cyane cyane Maria Yohana Mukamuranga mwese muzi hakaba harimo indirimbo za Suzana Nyiranyamika kugira ngo bazimenye byabaye ngombwa ngo bazisange ahantu bafite archive bazisange ahantu batinyuka kuvuga yuko n'umunyarwanda ibyo avuga ari ibintu by'agaciro hanyuma rero habayeho no kumenya kujya mu ishuri ntuvuge ngo ngiye kwiga iby'iwacu mbisige ku ruhande kuko bariya abana bari hariya n'abana bose bize bafite za master mu bintu bikomeye ariko batigeze banihakana ko kumenya iby'iwabo ari byo bya mbere niyo mpamvu rero bateguye nta nubwo ari umukino gusa ahubwo habayeho kuvuga ngo turashaka gufata ijambo turi abanyarwanda tuvuka iwacu turahatuye turashaka kuzafata ijambo mu gihe cyo kwibuka cy'imyaka 30 batinya ukwezi kwa kane bavuga bati kuramya ukwezi kw'ababyeyi bacu ariko kwa gatanu baravuga bati turashaka gutumira ababyeyi bacu tugatumira urungano nkatwe tukazajya hamwe cyane cyane ahangaha tukahashyira icyubahiro tugomba bacu ariko tukazana n'ubumenyi
no kuvugira hamwe twese mwumvise ko basa naho bavuga buri mwana wakuriye muri iki gihugu ni nayo mpamvu mwabonye ko bavanga indimi kuko abana bakuriye muri iki gihugu benshi usanga bavuze ivanga ariko bifite n'icyo bivuze niho bakavuze bati nibijyanye n'amateka y'ababyeyi bacu nabyo byagiye biza ari ibice twe tugasigara twiyuzuza murakoze cyane kubera iminota dufite na twakaganiye byinshi kuri uyu mukino ariko icyo nababwira ko ni umukino witabiriwe n'ibyiciro by'abaturage batandukanye barimo abayobozi urubyiruko by'umwihariko rero bakaba bari kugaragaza uburyo genocide yagize ingaruka ku byiciro byose ariko noneho ikaba by'umwihariko yibanda cyane cyane ku kamaro ko kwibuka noneho urubyiruko n'uburyo rwamenye aya mateka ya genocide. Akoze cyane turatsinze naho abaturage mu karere ka Burera ni mu ntara y'Amajyaruguru baravuga ko amateka ya genocide yakorewe abatutsi babonye mu bisesero agiye kubabera umusemburo mu guharanira ubumwe bw'abanyarwanda ibi rero bavuze nyuma yo gusura urwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi ruri mu bisesero aho mugenzi wacu Afrodis Muhire yari yagiye reka tubwire iby'inkuru n'abaturage barenga 130 baturutse mu murenge wa Ruhunde wo mu karere ka Burera basura urwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi rwa bisesero kugira ngo barusheho gusobanukirwa no kumva neza uko umugambi wa genocide washyizwe mu bikorwa barimwe bakiri bato n'urubyiruko maze bose nyuma yo gusobanurirwa ubwicanyi bwakorewe aha mu bisesero batahana uyu mugambi abantu bari batuye kuri uyu musozi bari intwari bari bafite ubumwe iyo badahura n'ibibakomeretsa byinshi babarirwanyeho kandi bagatsinda urugamba. Icyo dutahanye ni ukumenya ko Abanyarwanda dukwiye kugira ubumwe tukabana mu mahoro. Abakristo na sibure icyo ngiye kubabwira ni ukubabwira ko urugendo rwacu rwo kubana rw'ubumwe aricyo gikwiye kubaka Abanyarwanda n'itorero. Mvishe harabaye ubwicanyi ndengakamere bitari bikwiriye Umunyarwanda ko yabikora afite ubumuntu. Ikintu rero isomo byampaye ni ukuganiriza abana cyangwa ku musozi naturutseho dore ko bacu twagiriwe amahirwe yo kuba bitarahabaye ni ukusobanurira abo nasize ndetse n'urubyaro ko bakwirinda ibintu nk'ibi cyangwa se ikintu cyatuma byongera kugaruka amateka numvishe ansigiye akababaro kenshi cyane ariko bintegurira yuko njye gukora ubukangurambaga kandi nkaharanira yuko amateka mabi mbonye yaranze kano gace atazongera kubaho ukundi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhunde Bizimana Ile Defense waruyoboye aba baturage atangaza ko amateka basobanuriwe bakanibonera n'amaso yabo hagiye kubabera umusemburo wo gushimangira ubumwe bw'abanyarwanda abaturage b'akarere ka Burera rero bifuza kujya hirya no hino mu gihugu kugira ngo tumenye amateka y'igihugu cyacu tumenye uburemere genocide yakoranywe cyane ko abaturage b'akarere ka Burera bagize umugisha ingabo za RPF mu kubohora igihugu niho zahereye akaba nta genocide yahakorewe ku buryo bifuza kumenya amateka y'igihugu cyacu ibyo tubonye ni ibintu bibabaje cyane bigatuma turushaho gufata ingamba zo gusigasira ubumwe bw'abanyarwanda duharanira kwimakaza gahunda ya ndi umunyarwanda urwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi rwa bisesero ruherutse gushyirwa mu murage w'isi rukaba rushyinguyemo mu cyubahiro imibiri y'abarenga 50,000 gusa hagenda haboneka indi mibiri hirya no hino muri aka gace ku buryo n'ubu ubuyobozi bw'urwibutso butangaza ko hari isaga 30 uherutse kuboneka ikaba izashyingurwa mu cyubahiro tariki ya 15 z'ukwezi kwa gatandatu Afrodis Muhire televiziyo y'u Rwanda mu bisesero ka tujye inkumba rero aho itorero ry'abatahira mu turere rikomeje aho ngaho inkumba bagenzi bacu mu Majyaruguru y'u Rwanda bagiyeyo byifashe bite aho ngaho inkumba namahugurwa y'iminsi ne yahawe abakozi bashinzwe itorero mu turere bashinzwe uburezi mu turere n'abandi baturanyijwe mu mirenge itandukanye y'igihugu bafite inararibonye mu gutanga ibiganiro no guharanira ubumwe bw'abanyarwanda bavuga ko nubwo itorero ku mashuri ndetse no ku mudugudu ryarasubiye inyuma ariko rigiye kuzahurwa n'ubumenyi bavomye muri aya mahugurwa ne itorero ku mudugudu risa nkaho rya ricumbagira ndetse hamwe ari naho rya ryarazimye ariko nyuma yo kumara gutozwa nk'abatoza twiyemeje ko tugiye kongera kwegera ku mudugudu itorero rigakora neza uko bikwiye abaturage bose tukabashyira mu masibo tukongera kubatoza indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda kugira ngo turusheho kubaka neza umuturage ushoboye kandi ushobotse ushingiye ku ndangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda twasanze imiti yose ari kwijana ni nk'ibinini
n'inshinge kuko hari n'abarwayi bajyaga gutanga n'ibiganiro nibyo bazi bikeya ariko bakagira ibibatsika twasanze rero umuryango nyarwanda urakomeretse mu buryo bwo kubaha ibiganiro ari no kuvura uza abarwayi bakuri imbere mu rwego rwo kugira ngo utagira ukomeretsa mu gikomereke kwa amateka yatugizeho uruhare twese muri make tujyanye umusemburo giye gufasha abandi cyane urubyiruko nk'imbuto zacu nshya kugira ngo batazandikwaho wino yirabura kandi ari impapuro nshya dufite ntabwo itorero twaryumvaga neza ariko ubu ngubwo dutojwe bakadusobanura itorero icyari cyo twumva kamaro karyo dukumva gaciro kabyo indangagaciro zirimo ibyo ngibyo niyo mpamvu rigiye gushinga imizi noneho mu midugudu ndetse no mu bigo by'amashuri umunyobanga uhoraho mu ministeri y'umwe bw'abanyarwanda n'inshingano muri na gihugu uwitonze Mahoro Eric yavuga ko gushyira imbaraga mu itorero ry'umudugudu no ku mashuri bizafasha gusakaza umuco w'ubutore mu banyarwanda muri rusange tubisobanuye rero ko rizagera kuri benshi cyane kurusha uko twategereza ko buri munyarwanda azaza gutorezwa hano ku kigo cy'ubutore cya Nkumba cyangwa n'ibindi bigo turimo kwifashisha mu ntara zitandukanye bizatuma kandi gusobanura indangagaciro za kinyarwanda na kirazira byorohera abatuye umudugudu kubera ko birajya mu buzima bwabo bwa buri munsi Itorero ryo ku mudugudu ryatangiye mu mwaka wa 2018 aba bagera kuri 350 bahawe amahugurwa barimo n'abarinzi b'igihango bitezweho kurizahura no kuzahura ryo ku mashuri kugira ngo umuco w'ubutore ugere mu banyarwanda muri rusange kandi bifashe no gusubiza ibibazo bihari Katubaraha rero duhinira amakuru ya cumba shimire mwese twabanye ubwo indisango ni ku isaha 12 gena ari Bonaventure cyubahiro mukomeza kugira weekend nziza